Ni mu mudugudu wa Cyanja mu kagari ka Kagasa aho mu birombe by'uwitwa Thomas Sebagenzi wiyita ko komeye kuri iki gicamunsi yaguyemo umugabo uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko biherereye mu karere ka Kicici ho mu murenge wa Gahanga akaza kuhita hasiga ubuzima. Umufasha w'inya kugendera agaragaza yuko yakomeje kugenda atereranwa n'inzego zijye zitandukanye ndetse akabasaba ko yakagombye kuba yafashwa uyu murambo wa nyakwigendera ukaba washyingurwa. Amazina yanjye ni Vumera Francine. Twe twagiye gusenga yaje mu gitondo ari mu kazi. Nuko adahamagara kuri telefone tikirombe kiramuhanukiye. Ubwo twahageze dusanga abayobozi bahacitse bigendeye n'aho ubuyobozi bugereye hano habura n'umuntu n'umwe utanga ubuhamya kuko byagenze kuko na bosi yakoreraga yigendeye. Ikintu dusaba ni ubufasha. None se aragira kugwa mu kirombe byabo bamucike bagende basiga umurambo hano. Nta mituweli mfite umwana w'uruhinja, nta bushobozi mfite bwo kumushyinguza. Si ibyo no kumushyinguza, na nyiri bose agomba kumereza uburyo nzajya ndera umwana. None umwana azabaho gute? Ni umwana w'amezi 5 ntaragera n'atandatu. Umurambo uracyari ahangaha. Ubu nanjye byanshanze, abayobozi bari kuza bakigira mu byabo. None se ubu ngubu umugabo wanjye agomba guhabwa ubutabera, kandi sibyo no guhabwa ubutabera nta bushobozi mfite. None se nzabaho ute n'umwana wanjye ariwe warunyutse? Sahize nta n'ubushobozi mfite bwamugeza mu rugo ajye mu rugo menye ngo bampereze n'ibyo kumushyingura. Cyakora twahageze dusanga umurambo bari kuwutaburura mu mabuye. Nyuma y'aho bawutabururiye twabuze umuyobozi n'umwe mu bamukoreshaga. Nta muyobozi wigeze uhagera. Abantu bakoranaga bose bahise bacika baragenda. Kuva icyo gihe na magingo yahabaye saa 10 n'umwe umuntu yaguyemo saa 9. Na n'ubu na magingo nta muyobozi n'umwe turabona uretse izi polisi zihageze zonyine. Dukeka ko nta byangombwa umuntu yari afite kubera ko magingo yangaya kuba ataboneka ngo atugira dufashe mu butabera bwo gukura uyu muntu hano. Dukeka ko nta byangombwa yari afite. Ikintu twebwe dushaka n'ubwo umuntu aguye hano kuva saa 9 tukaba tugiye kugera saa 12, basi nibaha agaciro uwo murambo. Natwe ntibaduha agaciro. Ngiye ikintu usaba nibaha nkuru umugabo hano atahe ajya mu rugo. Niba ari no kwa muganga bamujyane bazi ko nta bushobozi mfite bwo kumukurayo. Njye nicyo kibazo mfite, niba binkemurere rwose kuko nibi biranshavuza. Kuba abaye gutya nkaba ndi hano ndi kumubona arambaraye hari n'agahinda nako mfite. Ni mu gihe bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo bagaragaza ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya ngo kuko ntihatagira igikorwa n'ubundi nk'uko bisanzwe bimeze. Ibi birombe bisanzwe bipfiramo abantu n'ubundi bazakomeza kugenda bahapfira. Ni ukuvuga ngo icyo kirombe gisanzwe gikora ariko ntabwo ari ikirombe gikora ku buryo bwemewe n'amategeko. Ntabwo ari uwa mbere n'uwa kabiri. Basabye ibijyanye nuko bashyiramo ibijyanye n'ibijyanye no kuba babaha ubwishingizi nk'abyo bakoze. Ubu rero tuvugana umunsi wa mbere uyu wabaye uwa kabiri. Hari n'undi mwana nawe wacitse akaguru n'umuneke mugari ahari nta kintu bigeze bamufasha. Icyo twasaba ni uko bagisiba. Ku ruhande rwanjye ntaho nahageze ariko gusa mudufashije mwatuvugira bakagitaba kuko bene cyo nta kintu bafasha ubugize ikibazo muri uyu murenge. Inzego z'ubuyobozi turabivuga bo bagahita bazamuka bakavugana n'ubuyobozi. Ikibyihishe inyuma ni uko barimo abantu baba bakomeye bagihagarariye. Ubwo twari turi muri ibi birombe inzego za polisi ndetse n'iza RIB ndetse n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Gahanga bakaba bahise baza maze basaba umugore wa nyakwigendera ndetse na nyina kuba baterura uyu murambo bakajya kuwushyingura. Uyu mugore wa nyakwigendera akomeza kwitsa agaragaza ko nta bushobozi afite bwo kuba yamushyingura, maze bagerageza no kuvugisha uyu Thomas wita ko akomeye telefoni ye basanga yayikuyeho. Natwe tugerageje kumuvugisha ngo twumve koko uyu nyakwigendera ashobora kuba yari afite ubwishingizi, ntibyadushobokera. Gusa bamwe mu baturage bakaba bagaragazaga yuko n'ubundi ibi mbe babicukuramo nta bwishingizi bafite ngo dore yuko uyu Thomas yiyita ko akomeye. Gusa inzego zikaba zikomeje kurebera aba baturage bakomeje kugenda bahafira uko bwije n'uko bukeye. Ukaba wakibaza icyaba gituza umurindi Thomas ukomeza gukora kandi nta bwishingizi abahakorera bafite bikakuyobera. Remi Ngabo nziza BTN TV mu murenge wa Gahanga.
ihohoterwa dukorerwa nuko bategura nk'umushinga hanyuma bakaza bakaduturaho bataduteguje ngo natwe twiteguje hanyuma bakaza bakatwandikira amakontrivasiyo ibyo ni ibintu biba bibabaje cyo cyacu ko nkimeze cyerekana umuyobozi y'igihugu n'abakidukemura akazi. Aba ni bamwe mu basanzwe bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali kuri ubu bakomeje gutabaza biturutse kuba sosiyete basanzwe bakorana nk'umufatanyabikorwa bakomeje kugenda batera ibihombo nk'uko basobanuriye aho ibi bihombo biri kugenda bituruka. Urazikirwa hano umunsi wose wagenda wagera mu kazi bakaguteka tribase y'ibihumbi 10 wigize nk'inyeshyamba nyine wanze guteza irangi. Nanjye naje guteresha irangi ubushize naraje irangi rirabashirana. Twumva batubwira ko ari umufatanyabikorwa wacu nk'abamotari wa Airtel tuba twambaye n'amajire yabo ariko nabwo bari kutubwira ko imashini bari buzifunge tudateje kandi ugasanga mu muhanda abapolisi bo ntibabyumva kuko bamwe ntibaba bageze kuri teri ntago tuba tubisobanukiwe neza usanga ari imbogamizi. Nagezanga ku isaha saa 12 ubu ngubu turebye ku isaha turi kubona ari saa 9:05. Rero ukuntu mbyumva bisa nk'aho uno mushoramari adashoboye. Icyo mbiheraho cya mbere ni iki ngiki. Nageze hano ubu turi ku wa kane, nageze hano ku wa kabiri. Ku wa kabiri ni bankorera. Bamaze bampa jeto. Dore ngiyi jeto nayo ndayifite ngiyi. Bampaye ku wa kabiri. Barambwira ngo saa 2 isaha saa 12 mbe ngeze aha ngaha. Saa 12 nahageze kugezana n'isaha batangiye kudukorera isaha ya saa 6. Rero njye icyo nabivugaho ni uko nimba abantu bava ko turi mu 23 koko ugasanga abantu bari gutera amarangi n'abantu batatu kandi baraduhaye igihe kingana n'iminsi 3 yo kuba iki gikorwa kirangiye. Cyaba kitarangiye wakwibeshya ukajya mu muhanda polisi ikakwandikira. Siritu yuko twebwe nimba turimwo twaje kuyango baduhe serivisi iyo serivisi nitube twanayibona twe tubona ko ari akarengane wajya mu muhanda bakakwandikira ngo ntiwateje amarangi. Aba dufite imiryango duhahira dufite ibindi twakaba turimo dukora nese ko leta dushishikariza kuvuga ngo dutere imbere uzatera imbere gute waje ukirirwa ahangana n'amazi yo kunywa wigeze ubona utegereje ko abantu baguterera ugataha batanagutereye ugatahira ku gapapuro wanaza abantu atangira nako ntibanagakurikiza. Bakomeza bashimangira iby'ibi bihombo bakomeje kugenda baterwa n'iyi sosiyete ndetse bagasaba ko bakagombye kubagira igikorwa mu maguru mashya n'inzego zirebwa n'iki kibazo. Turasaba ko bakongera abakozi kugira ngo twese badukoreve mu nzira birangire tujye turakwirirwa batwandikira. Ibyo ni bidakorwa urabona ni zingaruka biri bubagiraho. Ubwo bo batere nabo ngabo abandi nyine badukora gutyo niba gufata kwandikira iryo 10 nakundi. Nuko bashyiraho abakozi benshi bakongera n'amarange ndetse n'amasaha yo gukora byaba ngombwa bakongeraho nk'amasaha 2 ya nimugoroba bagacana amatara kuko hano haba hari umuriro uhagije. Ibyo ni bidakorwa n'izengaro kubona biri bagiro nk'abamotari muri rusange. Ye tuba twahombye umwanya amafaranga twayigomwe abandi bari gukora ikindi iyo tugeze mu muhanda bakatwandikira urumva ya amafaranga ni menshi kandi ari amafaranga batwandikira ntago tuba twayakoreye ugasanga ni igihombo kinini cyane. Gye cyo nasaba nuko akarengane twebwe tuba dusa nkaho dukorerwa abantu bagategura ibintu bamaze kubishyira ku murongo n'uburyo bizakorwa nicyo nasaba kugira ngo nibura bajye bakora ibintu bamaze kubyoruganiza neza ku buryo umuntu ataza ngo afate guhe kuva mu gitondo ugeze saa ya saa 9 nta kintu akimwe urakora. Murakoze. Igihombo cyo nahuye nacyo ntabwo nahuye nacyo uyu munsi ahubwo igihombo nahuye nacyo guhera ku wa kabiri kuva ku wa kabiri nza ntegereza gutya. Igihombo cya mbere ndi buverise igihombo cya kabiri ndi asirasi biri mu ibara otorizasi iri mu ibara ipatanti ibara umusoro ku nyungu wageze ibyo byose ni ibihombo iyo uteranyije ku munsi usanga nibura mbazwa nk'ibihumbi 3 abana bakeneye kurya bakeneye menerevare imitiweli yageze ibihombo byo ntabwo wabivuga ngo uzabirangize. Ni mu gihe imibare iheruka gusohoka y'aba batwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali bangana n'ibihumbi 20 gusa aba bamotari uko bwije n'uko bukeye bakomeza kugenda bagaragaza ibibazo bigiye bitandukanye ariko ntibibonerwe uyu muti. Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru tukaba twashatse kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo n'ibyadushobokera. Gusa iyo baza kutwita batwari kubabaza ku bijyanye n'aka karengane aba bamotari bakomeje kugenda bagaragaza iyi nkuru ndetse n'ibi bibazo by'aba bamotari tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.